mbarutseho cyangwa se mwiriwe bitewe naho muherereye nizere ko mumeze neza cyane nange meze neza uyu munsi rero mbyukanye morale nyinshi cyane nshaka kugira ngo mbasangize cyangwa se tuganire buri muntu wese kuri iyi si buri muntu wese aho ava akagera yaba ari umukene yaba ari umukire afite inzozi ariko kugira ngo ugere kuri izo nzozi bisaba determination nyinshi cyane kugira ngo ugere ku cyo wumva wifuza icyo wumva umutima wawe mu by'ukuri ushaka kugira ngo ugereho ese ni ubuhe mwanya ese ni ibihe bikorwa ukora kugira ngo ugere kuri icyo kintu buri muntu wese aho ava akagera afite inyota mu mutima we nk'iyo ngiyo nawe ufite ariko kugira ngo iyo nyota ishire bisaba yuko utera intambwe icyo kintu kiri mu mutima wawe n'ukuri niba ugifite mu by'ukuri ushaka kugira ngo ukigereho ni ugutera intambwe ukagikora niyo wabona plan A itagenda neza ugakoresha plan B niba ubona yuko ufunguye uru rugi ukabona rurafunze cyane gerageza ufungure n'urundi urebe niba rushoboka ko rufunguka ntucike intege komeza ugende tekereza umwana w'uruhinja abantu bafite abana niba uzi uruhinja iyo rukivuka ukora buri kintu cyose kuri uwo mwana ariko uwo mwana agenda ahinduka umunsi ku wundi hari igihe agera ukabona atangiye kureba mu by'ukuri wacisha urutoki imbere y'amaso ye ukabona hari movement y'amaso irimo iratambuka icyo nikikwereka yuko ntago azaguma aho ari gushaka kugira ngo yevoniwe agumye agende imbere nta stopping uzamusanga rimwe aryamiye inda umunsi ukurikiye usanga yibirinduye yize no gukambakamba birashoboka yuko yakambakambye kuko ashaka kugira ngo azagere hahandi ho kugenda no kugenda noneho nabyo abigezeho ateye intambwe ya mbere araguye hasi ntago bimuciye intege kwake saswa mu buzima uzagenda uzagwa hasi mu buzima uzahaguruka ntago uzagumya uryamye nkuko waguye bizasaba yuko uhaguruka kuko uryamye waguma aho ngaho forever hari abantu benshi ushaka kubona mu buzima baguca intege bakubwira ati ibyo bintu urimo urakora ubwo buzima ushaka kugira ngo wishyiremo ese urabona yuko bikwiye mu by'ukuri abo bantu bari inyuma yawe ni ba bandi bafite ibitekerezo biri negative badashaka kugira ngo ugere ku kintu ushaka kugira ngo ugereho yasosiye n'abantu ubona yuko muri bo bafite kukwankuraje bafite imbaraga bafite ibitekerezo bafite kugukora mu bitugu bakakubwira it's okay niyo wagwa hasi one day uzagerayo yasosiye n'abo bantu ubona yuko baba proud niyo waba wagize esheke mu buzima ariko ntibakuva iruhande ariko baba ubona buri munsi bakubwira ati ntacyo uzageraho dore mbese uriye yakoze biriya ese ninde atekereze yuko arishimira ibyo yakoze so baraho ngaho kugira ngo bakritike ibintu byawe baraho ngaho kugira ngo bakwereke ko udashoboye ariko muri wowe nakubwira ko ushoboye muri wowe ufite ubushobozi kuko nta muntu n'umwe kuri iyi si waremwe adafite umugambi ufite umugambi hari impamvu ki ituma uri kuri iyi si hari impamvu ki Imana yatumye ikurema ikagushyira kuri iyi si kuko ifite mission iyo mission ntabwo yari yarangira hari ikintu ushaka kugira ngo uzagereho ikigusaba gusa ni uko utera intambwe ndabizi ko bigoye cyane igihe wumva yuko bikomeye aho ngaho niho uhera uvuga uti wow nubwo nacika intege kano kanya ndabizi yuko ibyiza biri imbere ntabwo ari umwana w'umuntu ugomba kuza akakubwira ati uzaba gutya na gutya no ni wowe wenyine ugomba kubyimenyereza ugomba kubyiyaturiraho nta muntu n'umwe uzavuga ati nta muntu n'umwe uzaza ngo akubwira ati wowe ndabona uremewe kuba mu gikoni no wowe ndabona yuko uremewe kuba umukarani no uri special ni wowe amagambo ari muri wowe ibikorwa biri muri wowe nuhaguruka ukabishyira hanze nta kintu na kimwe udashobora kugeraho so tinyuka menya uwo uri we mu gihe ubona yuko ucitse intege izo ntege wumva ko ziguciye aba ari zo ukoresha aba ari cyo wumva yuko ninkoresha ibi bintu biri muri njyewe nukoresha uyu mwijima cyangwa se ibi bihe bikomeye ndimo ukabipushinga ukabisukuma imbere ukavuga uti reka aba ari byo nshyira imbere kugira ngo abe ari byo bimpa motivation nta kidashoboka nshuti yanjye
niba uri aho ngaho, niba uri kunyumva, you know ikintu kiri mu mutima wawe, urakizi neza 100%. Urabizi yuko niyo waba uri guca mu bintu bikomeye, niyo waba uri guca mu bintu bitabaho, tekereza yuko hari undi muntu mugenzi wawe uri guca the same situation. Hari undi uri guca mu bintu, ubuzima ntago bworoshye, my friend. Ntago bworoshye, haguruka, gumye urwane rwane, gumye upushinge mpaka ugeze kuri icyo kintu cyawe. Gishobora gutangira ari gitoya, ariko ntago bivuze yuko udashobora kugera ku kintu kinini. Wowe uri aho ngaho wumva yuko ubuzima bukurangiriyeho, isi kurangiriyeho, haracyari byiringiro. Ikiri muri wowe urakizi kandi ni wowe ugomba kukikuramo. Kandi nizere yuko hari icyo ugiye guhindura mu buzima bwawe, ko hari intambwe nk'uko uruhinja cyangwa se umwana mutoya ahora ahaguruka akagwa hasi, agahaguruka akagwa hasi, nta ujya ugwa hasi ngo aguma aho ari. Urahaguruka tujuru kugira ngo ugumye ugende. Nawe ntucike intege aho uri, niba uri mu bihe bikomeye cyane, mariage yawe ntabwo igenda neza, akazi kawe kahagaze, ishuri urabona ko bitagenda, inshuti zawe zose zakuvuyeho, abavandimwe bagukarabye, nta n'umwe ushaka kugira ngo akwegere kubera ibibazo urimo, uratwite se kuko baguteye inda itari iteguwe, uri kumva ubuzima bukurangiriye. Ndashaka kugira ngo nkubwire ngo ubwo buzima waba uri gucamo kano kanya niyo yaba chance yo kugira ngo ube icyo waremewe kubamo. Koresha aho ngaho uri kano kanya, hari ubuzima ushobora kugeramo muri make utigeze utekereza yuko iyo ntambwe cyangwa se iyo moment urimo ishobora kugeza ku rundi rwego. Alright, nibyo ngibyo nari mfite ku mutima uyu munsi, kuko mu by'ukuri hari umuntu wigeze kunyandikira ambwira ati ndarambiwe kubona abantu bahora bambwira who I am, banshi intege buri munsi, bambwira ko nta kintu na kimwe ngomba kugeraho, bambwira ko ndi ikigoryi, bambwira. Iyo message yangejejeho yankoze ku mutima, niyo mpamvu uvuga nti ntuzemere n'umunsi n'umwe ko umuntu akritika kuwa you are. Umuntu akritika wowe icyo uri cyo, uri special, uri uw'agaciro, ubimenye kuruva uyu munsi. Nta muntu n'umwe ugomba guhindura who you are. Imana yakuremye ifite aho igomba kukugeza, aho undi mwana w'umuntu adashobora kugera. So ntucike intege, urabyibushye, who cares? Imana ishobora kugukoresha nubwo waba ubyibushye like that. Babandi bakubonaga muri iyo eta urimo bakavuga ati wow. Ibi ni ibitangaza. Ntabwo twari tuzi yuko he can be like that. Ntabwo twari tuzi yuko ashobora kuba who he is now, cyangwa icyo ari cyo kano kanya. Ushobora kuba uri umusinzi, uri umuntu buri muntu wese acira urubanza uko akubona, uri umusambanyi se. Ntabwo ari isi irangiye. Ushobora guhinduka kano kanya, amateka yawe akaba indirimbo mu kanwa kawe. Ntucike intege, gumye ukomeze urebe kure cyane, gumya ube wowe. Yaturiraho ibintu byiza, menya agaciro kawe, menya who you are. Wibuke yuko uri ikiremwa muntu, kuko buri muntu wese aremwa. Twese duca mu nda z'abamama, nta muntu n'umwe uri special kugira ngo agere kuri iyi si yite who he is cyangwa icyo ari cyo. Nawe ubwawe aho uri, icyo waba uri cyo cyose, uri uw'agaciro. Uri uw'agaciro mu bintu byose ukora. Uri uw'agaciro. Ubimenye n'umutima wawe wose. Nkuko ndi special, I know I'm special. Ndi special cyane kandi bishima Imana every single day. Nshima Imana kuba ndi uwo ndiwe uyu munsi. Si ukuvuga yuko ndi igitangaza, ndi umuntu woroshye cyane. Nishimiye who I am, kuko nzi neza ko ndi umwana w'Imana. Icyo nicyo kiruta byose kuvugwa n'abantu, kuvuga ati ni igitangaza, ameze gutya na gutya. No, as long as urabizi neza ko uri umwana w'Imana, icyo nicyo kiruta byose, kuko twese twaremwe kimwe kandi turi bamwe. Ibi video igufashije, please ntiwibagirwe kuyisharinga n'abandi bantu kugira ngo bamenye icyo bari cyo muri iyi si, ndetse n'icyo bagomba gukora kugira ngo bagere ku nzozi zabo, ndetse n'ibyo bifuje kuva kera. Murakoze cyane, niyo message nari mbafitiye uyu munsi. Nizere yuko mugira ibihe byiza aho muri hose, naho ubutaha, bye bye.